ibyahishuwe indunduro yabyikomeye iri bugufi. Igice cya kane, Yesu aje atera inkunga umugabo wo guhamya ukiranuka, gukomeza. Yohana akomeza ashimira umwami wa Yesu Kristo muri aya magambo ashimishije: udukunda kandi watwejeshejeho ibyaha byacu amaraso ye, akaduhindura abami n'abatambyi b'Imana ye, ariyo na se icyubahiro n'ubutware bibi by'iteka ryose. Amen. Ibyahishuwe, umutwe wa mbere, umurongo wa gatanu se, umurongo wa gatandatu. Yesu yatanze ubuzima bwe bwa kimuntu butunganye kugira ngo abantu bo mu isi bamwizera bazashobore gusubizwa mu buzima butunganye. Nawe musomyi dukunda, ushobora kuba umwe muri abo bantu. Yohana umutwe wa gatatu, umurongo wa cumi n'itandatu. Ariko urupfu rw'igitambo rwa Yesu rwatumye haboneka uburyo buhesha imigisha yihariye ku bakristo basizwe nka Yohana. Abo babarwaho gukiranuka babikesha igitambo cyicunguye cya Yesu, kubera ko abo mu mukumbi muto bemera guhara ibyiringiro by'ubuzima bwo ku isi nk'uko Yesu yabigenje. Babyawe n'umwuka w'Imana, bityo bakaba biringiye kuzazurirwa kujya gukorana nawe ari abami n'abatambyi mu bwami bwe. Luka umutwe wa cumi n'ibiri, umurongo wa mirongo itatu n'ibiri. Abaroma umutwe wa munani, umurongo wa cumi n'umunani. Petero wa mbere umutwe wa kabiri, umurongo wa gatanu. Ibyahishuwe umutwe wa makumyabiri, umurongo wa gatandatu. Mbega igikundiro gihebuje! Ibitangaje rero kuba Yohana yaravuganye imbaraga atyo, ahamya icyo cyubahiro n'ubutware ari ibya Yesu.